kuri stade muzamanga yahuye arangye imikino ya nyuma y'igikombe cy'amahoro no kuvuga umwanya wa gatatu ndetse n'umukino wa nyuma final ikipe ya Kiyovu Sport yatsinzwe na Mukura Victory Sport umwanya wa gatatu igitego kimwe ku busa hanyuma rero ikipe ya Rayon Sport itsinda ikipe ya APR igitego kimwe ku busa ku mukino wa nyuma bityo rero ikipe ya Rayon Sport ikaba twa gikombe cy'amahoro ikaba izasohoka muri CAF Confederations Cup ikipe ya APR yo twa gikombe cya shampiyona cy'umwaka bikazajya muri CAF Champions League kandi kumwe na mugenzi wanjye Christian duhere ku mukino wa Mukura Victory Sport yatsinze mu ikipe ya Kiyovu ni ikipe ya Mukura Victory Sport ku rupapuro byagaragaraga ko ishobora kuza gutakaza kubera ko abakinnyi Kiyovu Sport ifite abakinnyi bakomeye n'abakinnyi bagiye bagaragara ko mu maekipe nasionali bakinira Pichu Abed ndetse n'abandi ubona ko ari abakinnyi bafatika niki ubona ikipe ya Kiyovu Sport z'uyu munsi ikipe ya Kiyovu Sport mu byukuri urebye yagize nk'impinduka nyinshi cyane agiye gukora ubona ko baje mu mukino batizeye ko bashobora no kubona umwanya wa gatatu warebe no kubafana barafana bake bareka nk'abafana batarenze 10 twajya rero mu kibuga ni ekipe ya Mukura ni ekipe jeune na abakinnyi bakina imyuta irenga 90 ndetse banakina n'ijana na 20 na abakinnyi rero ubona ko bafite umukino wa je iri correct ntago bagira extra individual bitandukanye na Kiyovu Sport Pichu Abedi bateri mu mukino usanga bigoye ekipe ya Kiyovu Sport rero ikintu cyaje kuba kigora kuri uyu munsi ekipe ya Kiyovu Sport nuko yaje yiterekizere binagaragara yaba n'ibyo nayimereye yo kubafana ndetse ubona ko nashua umutoza agiye akora gishyane zitandukanye z'abakinnyi arimo umukinnyi w'ugero ubita Timbo Olivier niyo match ya mbere yarakinanye na mugenzi we baba bakeneye mu mutima defense uyu munsi bwa mbere mateka niyo match ya mbere yanakinye abanzamo numva ko wanareba Deni nawe nibwo yongeye kubagaruka mu bastatamu ba Kiyovu Sport yari sura ubona ko nabo ubwabo basa nk'abiyakiriye kumwanya gatatu bize kuba bibagora kubibona uyu munsi. Bavuga ko Kiyovu uyu mwaka nubwo yasoje umwanya wa kabiri muri shampiyona, umuntu avuze ko uyu mwaka uyibereye umweru cyangwa se ane branch yabakabije. Nabwo yabakabije kuko ni ekipe mu byukuri urebye kuri karite y'abakinnyi irimo mu makipe akomeye ifite abakinnyi bakomeye. Kubura shampiyona ukabura n'icyamahoro. Twageze muri june zigira muri eshatu za nyuma iri muri kimwe cya kabiri. Champions Cup iri no kumukino ishobora kuba yanatwara igikombe cya shampiyona so bigera ku mukino bazaga gutakarizamo na Sunrise bahita aperiti bajya imbere banawe na aperi arira n'abitsindira umukino wo kwishyura umukino ubanza bagiye gito gukino ku kimwe ni umwaka kuri ane branch kuri Kiyovu Sport hanyuma kuri Mukura Victory Sport ikipe yatangiye nabi ikipe yabayeho ifite abakinnyi bake naho byageraga akavuga ati se tuzakinisha nde tubanze munde asimburwe nande wava ku ikipe ya Mukura Victory Sport igize umusaruro mwiza nubwo itari ifite ibikoresho cyangwa se ibyo iri bujyane ku rugamba yababeshye ntabwo yabeshye kuko ni ekipe mu byukuri yatangiye umwaka nihutishije ni ekipe mu byukuri yatangiye umwaka ifite ibibazo by'ibirego ni ekipe yatangiye idafite abakinnyi urabyuka ko byigeze kuba Mukura ikaba kuri bande tushufite umukinnyi umwe ariwe Clement mu izamu urumva ko yari ifite abakinnyi 12 ni Mukura yakomeje kugenda igenda yongeramo gake igenda ivuga ngo ifundi imigozi ibirayifasha ariko uko petit byagiye iminsi yagiye igenda imbere ni Mukura wabonaga ko iri kugenda isotinga ibibazo yari ifite mu mwaka ijya gutangira so urumva rero ni ekipa mu by'ukuri ubona ko yagerageje ikaba inabonye umwanya wa gatatu ikaba yaragiye no kuri podium ikaba yanabihembewe ni ekipa mu by'ukuri yakoresheje imbaraga zishoboka cyane cyane umwaka urimo uragenda usoza hanyuma dusimbukire ku mukino wa nyuma cyangwa se finali y'ikipe ya APNC ikipe ya Rayon Sport bakinaga derby ya finali ya Peace Cup yarukaga mu mwaka 2016 imyaka 7 yarishize amakipe atongera guhura igitego kimwe n'ubundi Eric Nyirayimana yigeze gutsinda Rayon ari muri polisi igitego yatsinze Rayon Sport polisi yatwara igikombe cy'amahoro icyo gikombe yatwaye mu 2015 arongeye atsinze igitego kimwe agisubiza igikombe yitwaye agishubije Rayon niki uyu mukino w'uyu munsi tutarawinjiramo neza cyangwa se turareba iki kipe imweze n'indi kiba zize uyu mukino uyu munsi wo gusigiye isura mu by'ukuri derby cyangwa se finale iratsindwa ntago ikina urebye kuri position de balle ekipe ya APR yabaye cyane kwiharira umukino umupira kurusha ekipe ya Rayon Sport ikagira abakinnyi b'ubusatirizi
busatizi bwabo buri dangerous ubwo Rayon Sports yarekika baragaro iyo yafataga baro mu gihe equipe ya APR atakazaga baro ubonaga ko byageraga imbere ugasanga bigoye cyane equipe ya APR muri defense so nubwo ngo ni Rayon Sports mu byukuri ifite abakinnyi bakuru ikagira abakinnyi b'abanyamahanga batanga ikinyuranyo batanga ikinyuranyo mu kibuga niyo sura nabonye mu byukuri kuko tutarinjira mu kino nko ari bivuze ni equipe Rayon Sports yemeye ireka APR irakina ko yari biziko nibajya muri duel zo kuvuga ngo baganye position de balle batari bushoboke ariko nabakinnyi bafite abakinnyi bari macuwa kandi bazi kuko igihe bafite balle barayikoresha iki nicyo rero cyambere na mbere cyagiye uno mukino hanyuma na makipe abiri azaserukira u Rwanda ya muri CAF Champions League ngo ni ikipe ya APR ndetse na CAF Confederations Cup iyi ni ikipe ya Rayon Sports numupira washyira ku ruhe rwego kuko tuza makipe yo mu karere ahanari tuza makipe yazarahirize ahantu ziri turera makipe nka za Simba ahantu ziri turera makipe nka za Yanga za Vipers ahantu ziri uyu umupira bari gukina karite y'umupira urano ari umupira ko expose ko muza mahanga ku buryo umuntu yakizera ko imwe mu makipe mu Rwanda ashaka kuzisunika akaba yagira hagira mu matsinda mubwiye yego abambeshya abanyarwanda ndetse nanjye nibeshye mu byukuri birazasaba imbaraga zikomeye cyane kuri Rayon Sports ariko ari yomeraho kudare ko ari ikiri kuri politique yo gukoresha abanyamahanga mu gihe APR nubwo ari amakuru arimo avuga ko bashobora kubyahindura politique ikagaruka kuri politique igeze gukoresha yo kuzana abanyamahanga birasaba ko Rayon Sports ireka aba banyamahanga rwa ngo ntago mapfobeje babonana na Bojera ariko calibre y'abanyamahanga tuzi bari muri za Simba na za Yanga ntago ariko calibre Rayon Sports ifite honestly birasaba ko rero yaba Rayon Sports izashaka abakinnyi bakomeye bigeze kunyura bigeze kuba bagira muri ayo matsinda ndetse banafite n'icyo gikombe ubwo bikaba bigendana na mikoro ugasanga rero bitazaza bitakunda so kuri equipe ya APR nayo same to you kuko rwa ngo APR ifite yego abakinnyi b'abanyarwanda beza ariko si abakinnyi iyo basohotse barabigaragaje inshuro nyinshi cyane ko batari kuri Revo iyo bageze guhura na amakipe na za Yanga na za Simba na za Rahiri bahita baba abakinnyi bari hasi ariko no mu Rwanda barabitwara bisaba ko rero na APR yakongera ikare kuri ibintu bya Kanyarwanda ikahita ijya yurikaza na APR idafite ikibazo cy'amikoro umunyamahanga mwiza ishaka yamugura ku kibazo cy'amafaranga na APR igifite so gumva rero igitekerezo cyanjye nuko mbona ko yaba APR na Rayon Sports ku kintu kijyanye n'abanyamahanga yazashaka abanyamahanga bageze muri ayo matsinda ndetse banatwaye ibyo bikombe ariko twazi gusanga ikibazo dusanga ko kijyanye n'imyamikoro ishobora kuzabagora yesu ngo rero ni gutyo gahunda zifashe cyangwa se zigenze hano kuri stade mpuzamahanga ya Huye ahaberaga ibiro byo gusoza umwaka w'imikino muri Ferwafa ubwo rero naho umwaka utaho w'imikino muri Ferwafa kugira ko bagomba gutangira icyiciro cya mbere icyiciro cya kabiri ndetse banakira amakipe yavuye mu cyiciro cya kabiri ndetse banasezera ku makipe yamanutse hanyuma kandi banakira shampiyona y'igikombe cyangwa se shampiyona y'igikombe cya Troisième Division cyangwa se icyiciro cya gatatu cy'umupira w'amaguru ari nako bazaba bakira kandi icyiciro cya mbere mu bagore ndetse n'icyiciro cya kabiri mu bagore bakira amakipe yazamutse mu bagore ndetse n'amanutse mu bagore bakayasezeraho ubwo rero twereka tuzasubira ubutaha nyine ubwo mu mwaka w'imikino wa shampiyona n'urufukana igikurikiyeho ni ikipe y'igihugu siko bimeze Chris ni ikipe y'igihugu 18 abantu bagomba kugaruka 18 hano ekipe nasionali bamwe batari bari gukina mu maclub yabo bamaje kwinjira mu mwiherero ndetse n'aba bari muri APR na Rayon Sports nabo barahita ejo baragomba kuta basanga bagenzi babo mu mwiherero bagategura umukino equipe nationale izakinira kuri no stade mpuzamahanga ya Huye. Reka rero ngo ushimire Chris wakoze cyane Saddam. Ari nako ushimira aba baduteza amatwi cyangwa se badukurikiye kuri channel zose za BTN TV. Iyi ni Sports Zone yarimo ibera ihuye tureba icyabaye cyangwa se uko umwaka w'imikino muri Ferwafa usojwe ni ikipe ya Sports twagikombe itsinze ikipe ya APR igitego kimwe ku busa igitego cyatsinzwe na Ngendahimana Eric amateka asubiyemo yo guha ikipe igikombe cy'amahoro abikoresheje igitego kimwe iyi Rayon Sports yigeze kwitsinda igitego na 15 itozwa na Kayiranga Baptiste kuri Stade Amahoro Police itwara igikombe nyuma y'iyo myaka rero yarishize Ngendahimana Eric arongeye afashe cya gikombe yatwaye rero arakisubiza reka rero tuzasubire mu gihe umwaka w'imikino uzaba ugarutse ciao ciao.